Amashimwe ni menshi mu buzima bwanjye, kandi nzi ko nawe ari uko. Dufite impamvu nyinshi zatuma dushima Imana. Haracyariho impamvu zirenga 1000 zo gushima. Twabonye benshi bashyingurwa, ndetse mu babashyinguraga twabaga turimo. Ni iki twe twatanze ngo tube turiho? Twumvise inkuru nyinshi ziteye ubwoba, ariko kenshi twahagaze nk'ibiti byo ku gasozi k'umugisha mu gihe cy'umuyaga wahuhaga w'ibigeragezo. Kuri wowe Mana niho nuburira amaso, nahabonye gutabarwa gukomeye ubwo nari nduhijwe mbuze uwo nabwira ibyanjye. Ndagukunda, ni wowe mbaraga zanjye. Uwiteka ni igitare cyanjye n'igihome kinkingira iteka, ni Imana yanjye n'urutare rwanjye rukomeye. Ndabwira Uwiteka nti: uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira iteka, Imana yanjye niringira.